Arongera afashe ikiganza cye. Ntabwo navuze abiringiye abantu. Ijambo riravuze ngo abiringiye iki? Uwiteka, ngo bameze nk'umusozi Siyoni utabasha kunyeganyega, ahubwo uhora. Hey! Ubu ngubu iryo jambo muraryumvise. Shyiramo akaziki gakeya katari bya bindi byihuta, shaka kuririmbira abantu. Ayeye, gemba nzaririmba, nushyiramo beat turahita tugendana. Jyewe ubu ndirimbo nayibonye. Menye kutarobanura ubutoni, uwagukiranukiye uwo uramwemera. Ineza yawe yamenyekanye isi hose, ningerayo nzababwira, nzaririmba ayi yangeretse, kuko iminsi nagiriye sinzibagirwa Mana. Yego, umuziki use uzabuha, ariko Mana we, shyiriramo wumve Mana. Ingerayo nzababwira, nzaririmba rwa rukundo yanyeretse, kuko iminsi nagiriye sinzibagirwa. Hanyuma bibeko sitala bebeko sitala. Hanyuma rero ibi bintu byose mwigira, muzarushaho gukunda Imana, muzarushaho gukunda itorero. Dore musize abakobwa bagenzi banyu inyuma, musize barumuna bawe inyuma. Uzarushaho kubasengera no kubafata amaboko. Dore mbivugiye aha ku ruhimbi, ndiso ukazanyibagirwa, Imana izajya ikwibutsa isezerano. Ukazibagirwa itorero ry'Imana, ukazibagirwa abana b'Imana, uzahora ubagira inama kandi uzaharanire icyakura umusore mu busore kikamugira umugabo, uzaharanire icyakura abakobwa bagenzi ba mu bukobwa kikabagira abadamu. Uzarushaho kubasengera. Mufata akaboko mbereka aho munyura bagenda. Ningerayo ndarabwira. Nzaririmba.